Mu gihe abayisilamu bose ku isi barimo kwizihiza ivuka ry'intumwa kuri iki cyumweru, umuryango w'abayisilamu b'abashiya mu Rwanda wabihuje no gutaha umusigiti wubatswe mu karere ka Nyarugenge, umurenge wa Nyamirambo, aho umuyobozi w'abayisilamu b'abashiya mu Rwanda Sheikh Salim Mukhtar Mbabajende yagarutse ku nyungu ku baturage muri rusange aho uyu musigiti wubatswe. Ku isi yose rero hamaze iminsi tumaze iminsi twizihiza ivuka ry'intumwa, ariko uyu munsi twanabihuje no gutaha uno musigiti witiriwe Imam Hussein alayhi salam. Iyo dufunguye umusigiti nk'uyu nguyu, ikintu gikomeye bivuze nuko tutubonye cyangwa se n'uburyo bwiza bwo gusakaza inkuru nziza nk'uko yamamajwe n'intumwa yacu Muhammad inshallah alayhi salam. Hanyuma tukabamira neza abaduturiye cyangwa se abaturanyi babo uwo musigiti, ariko tukabageza ahubwo ubutumwa, tukuzuzanya nabo mu buzima bwa buri munsi, kuko abantu bakenera byinshi mu buzima, bakenera yaba ibifasha imibiri yabo, tubane nabo muri mu bifasha imibiri yabo, bakeneye amahoro n'umutekano, twuzanye nabo dufatanye nabo, bakeneye kandi amahoro muri rusange, ndetse na bya bindi byubaka imitima yabo. Twe rero nama abari amahirwe ko tubonye abo duturana, tukababera abaturanyi beza, bikatworohera kugeza inkuru nziza y'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuri abo baturanyi bacu. Bamwe mu baturage batuye mu mudugudu wa Muhoza w'uyu musigiti wubatse batangaza ko byabafashije, kuko uyu muryango w'abayisilamu wabafashije bitewe n'uko hari ingo nyinshi zidafite amazi, ndetse bamwe batishoboye none kuri ubu bakaba barahawe ivomo ry'ubuntu, ndetse bagashyirwaho amazi meza yo kunywa, bagasaba indi miryango n'amadini kwigira kuri abo. Byadushimishije cyane kuko muri mudugudu wa Muhoza ikibazo cy'amazi cyo turakigira, kuko abantu benshi bahatuye ntabwo dufite amarobine muri mu rugo, kandi twishimiye bano baturanyi b'abasilamu twabonye, kuko batubwiye ko kuvoma amazi ari ubuntu, hari nasukuye meza yo kunywa, ntabwo bazajya batwishyuza. Turanezerewe cyane kuba abasilamu baduhaye amazi y'ubuntu. Ni abasilamu b'abashiya baduhaye amazi y'ubuntu yo kunywa n'ayo gukoresha. Byatugoraga kuyabona cyane kuko amazi ntakunda kubura, kandi abantu bafite robine ni bakeya cyane. Mbese igikorwa bari gukora ni icy'Imana, kuko harimo no gufasha abakene batishoboye. Kuba baduhaye amazi ni igikorwa cy'ingenzi cyo gufasha umuntu bazi n'uwo batazi. Urumva nta kurobanura bafite, ntabwo bari kuvuga ngo ni umusilamu uzahavoma gusa, nkanjye kere ndi umukristo ndi umurokore, ariko urumva ko nemerewe kuza gusenga. Rero n'andi matorero yose nayasaba ngo bajye bagira igikorwa cy'umwihariko kireba abakristo babo n'abatari ababo, ariko kiba ari igikorwa rusange. Twasabaga andi matorero nayo kujya agira ikintu afasha abakristo bayo, ndetse n'abatari abakristo, kuko nk'ubu nk'abashiya twemerewe kuvoma natwe abakristo nubwo tutari abasilamu. Twasabaga rero n'ayandi matorero ngo arebereho nayo ajya agira ikintu afasha abaturage. Bamwe mu bayoboke b'idini ya isilamu by'umwihariko aba b'abashiya batangaza ko idini ya isilamu ari idini y'amahoro atari iy'iterabwoba nk'uko bamwe babyibeshyaho, bityo abafite iyo myumvire bakwiye kuyireka. Korani yigisha urukundo n'ubuvandimwe. Korani yigisha kugirira neza uretse n'abantu n'inyamaswa. Isilamu rero ni idini y'amahoro, ni idini y'urukundo, ni idini y'umutekano. Iyo umuntu azenye iterabwoba, yewe uretse no kwica umuntu, niyo yaba ari inyamaswa. Kuba rero wakwica umuntu cyangwa se warenganya umuntu binyuranye n'imyemerere ya isilamu nyirizina. Isilamu ubwayo ni amahoro. Ntabwo rero umusilamu nyamusilamu yakagombye kwijandika muri ibyo bintu, cyane cyane ko tubwirwa ko isilamu ari amahoro. Ugomba kugira amahoro ku muturanyi, ugomba kugira amahoro ku musilamu cyangwa utari umusilamu. Ntabwo ari byiza cyangwa ntabwo byemewe kwijandika muri ibyo bintu byo by'ubutagondwa. Sheikh Salim Mukhtar Mbabajende mu butumwa yatanze yasabye abayisilamu bose kuba abagwaneza, haba ku bayisilamu n'abatari bo cyangwa se abo badahuje imyumvire. Iminsi nk'icyo dusaba abayisilamu ni ukugaruka ku butumwa bwite bw'intumwa y'Imana, bongera kuba abagwaneza, kubana neza n'abo badahuje imyemerere, nk'uko ari rwo rugero rw'intumwa y'Imana Muhammad inshallah alayhi wa sallam. Bisa naho nk'uko nakomeje kubivuga, bisa naho abayisilamu bambitswe umwambaro mubi w'iterabwoba, bambitswe umwambaro mubi wo kutabanira neza abo badahuje ukwemera. Ariko inyigisho z'intumwa y'Imana Muhammad siko zimeze.
Muhammad twemera nuwazanye Islam, Islam ni amahoro. Muhammad twemera ni umugwaneza ku bantu, ni umugwaneza ku batuye isi. Abamukurikira n'abamufataho urugero bakwiye kuba bagwaneza bitari ku bayisilamu bene wabo gusa, ahubwo kuba bagwaneza no kuba badahuje imyemerere, imyizerere cyangwa se imyumvire muri rusange. Ibarushimwe biho iki Kevin Christian, BTN TV, i Kigali.